reka nkwifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV tugushimira ko wakoze subscribe cyangwa ukaba utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho byose ni byiza aka kanya tuje kubagezaho ibintu bitandatu byo kwitaho mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina mpuzabitsina ni igikorwa gikunda gukorwa n'abantu benshi muri rusange hari ababikora babyemerewe n'ababikora bisa nko kwiye iyi nkuru rero ntago ije gukangurira abantu batabikoraga kubyishoramo ahubwo isa nkije kubwira abasanzwe babyemerewe uburyo bwiza babikoramo hari abantu basanzwe babangamirwa n'iki gikorwa muri rusange wenda ukumva baravuga bati birangora bingendekera nabi cyangwa se tubikorana ntabyitaho cyangwa se wenda nta nshimira kenshi ahubwo usanga ngaya ni ibintu bibaho iki gikorwa rero uko cyakagenze ni ikintu cyakabaye ku bantu bakundana nkuko mu ndimi z'amahanga byitwa love making ni ukuvuga ko byakabaye bigenewe abantu bakundana ariko igihe uzajya gusambana n'indaya ibyo ntabwo byakwitwa imibonano mpuzabitsina ya nyayo ahubwo ni ugusambanya ibi rero ni ibintu umuntu wese mbere yo gutangira iki gikorwa cyangwa mbere yo kukishoramo yakabaye yitaho kugira ngo kimugendekere neza kandi kiryohe nkuko yabiteguye wenda kuba ari ugushaka ibyishimo icya mbere ni ahantu ho kubikorera ahantu ho kubikorera iki gikorwa nubwo kiba gikozwe n'imibiri ariko no mu mutwe bibigiramo uruhare cyane urugero kubikorera ku nzira ahantu basakuza se cyangwa ahandi hantu hari ukwiyiba ngo ibyo bintu ntabwo byatuma imibonano mpuzabitsina igenda neza ariko ngo igihe mwashatse ahantu heza hari umwuka uhagije kandi hateye neza iyi ni imwe mu nzira zo gutegura iki gikorwa kandi kikagenda neza ni ukuvuga ngo ahantu iki gikorwa cyabereye habigiramo uruhare runini cyane kugira ngo kigende neza kandi kinashimisha impande zombi ikindi kintu cyo kwitaho mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina kandi ni ukwita ku muntu muyikorana umuntu muyikorana uramutse uyikoranye n'umuntu utishimiye cyangwa ari ibintu bitakurimo ntabwo byagenda neza ni ukuvuga ngo ntabwo twakwishimiye kuryamana n'umuntu tubonye uwo ari we wese nk'aho turi inyamaswa ahubwo wakabaye uryamana n'umuntu ukunda nibwo urukundo rugenda neza bya nyabyo rero nuzabona imibonano mpuzabitsina yawe itagenze neza uzatekereze ko ushobora kuba wanabikoranye n'umuntu udakunda ikindi kintu cyo kwitaho kandi mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina ni ukureba uko umuntu ameze ni ukuvuga mudu hari abantu bajya kubikora bikamera nk'aho ari gufata mugenzi we ku ngufu ariko kandi ngo iki gikorwa cyakabaye gisaba ko buri wese ku giti cye akitegura mu mutwe we cyangwa se igihe bitabayeho nyine bagafatanya gutegurana ariko iki gikorwa kikaba bose bakiteguye kureba uko mugenzi wawe ameze rero nibyo byiza kugira ngo mwembi mubashe kwishima kandi bigende neza ntibimere nk'aho umwe ari gufata uwundi ku ngufu ikindi kintu cyo kwitaho kandi mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina ni imbaraga aha ngaha rero ngo ugomba kwita ku mbaraga ufite cyangwa ukita ku zo mugenzi wawe afite ni ukuvuga ngo igihe mugenzi wawe azakubwira akananiwe cyane cyangwa nawe igihe uri kumva utameze neza ntago ari cyo cyagufasha ahubwo ngo wabusubitse wenda iki gikorwa ntugikore kubera yuko nacyo ubwacyo gisaba imbaraga nyinshi ku mpande zombi haba ku mugabo cyangwa ku mugore ubwo rero igihe mwishoye muri iki gikorwa mutabanje kumenya kubera imbaraga zanyu ziriho nabyo ni ibintu bitari byiza cyane kubera yuko bishobora kugenda nabi ntimubimenye cyangwa ntimwite ku cyabiteye ikindi kintu kandi umuntu agomba kwitaho mbere yuko gukora imibonano mpuzabitsina ni ukutibanda ku bya gakondo mbese ni ukugabanya ubuturage cyangwa kugabanya imyumvire ishaje aha ngaha icyo bishaka kuvuga ngo ntabwo ari byiza ngo uvuge ngo igihe cyose nzabikora uku n'uku cyangwa uku niko navutse mbikora ari nako nzakomeza oya ahubwo ngo bisaba guhanga udushya cyangwa ugahindura ukareba yuko ari uko biragenda cyangwa hari ikiyongera ku byishimo wari kubonamo ngo guhindura rero bishobora kugufasha cyangwa bigafasha mugenzi wawe cyangwa bikabafasha mwese icyarimwe ariko bikagenda neza ikindi kintu cyo kwitaho kandi mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina ni ukwita ku dukino tugomba kubaho mbere buriya ngo niyo bagiye kujya kwishora mu iki gikorwa bakabanza gukina cyangwa kuganira ngo ni ibintu by'ingirakamaro mbese ngo kukishoramo mutabanje gukina cyangwa kuganira ngo ni nko guteka ibiryo ntushyiremo umunyu ushobora gutekwa bikaribwa ariko kandi haba habuzemo ikirungo runaka kugira ngo biryohe kurushaho hano rero mbere yo gukora iki gikorwa bibaye byiza mwabanza mugakina cyangwa mukaganira mbese mukiyumvanamo nacyo ni ikintu cyaba cyiza cyane
kugira ngo iki gikorwa kirusheho kugenda neza. Tugushimira dukomeje kubana ku Mvano TV, twari turi kukugezaho ibintu bitandatu wakabaye uzirikana byo gutangira igikorwa cyo gukora imibonano mpuzabitsina kugira ngo irusheho kugenda neza. Tubisubiremo, iyi nkuru ntabwo igamije gukangurira abantu kwishora mu iki gikorwa, ahubwo ni nk'inyobozi wenda turi guha abasanzwe babyemerewe mu rwego rwo kugira ngo irusheho kubagendekera neza no kubaho bishimye. Niba utarakora subscribe, kanda kuri buto y'umutuku byanditseho ukizaho akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye.